Kabisa, kubera iriya kipe ya Boruta, niko Thierry ambwiye. Yasheshwe. Yari imaze ifite licence professionnelle, igiye kuzuza hafi imyaka 100, imyaka mirongo Bordeaux yakinnye na ba Zidane, kuki batari? Lizarazu, Giresse, Tigana, Zidane n'abandi. Hariya abakinira Geoffrey Richard ni Saint Etienne, abakinira Geoffrey Richard ni Saint Etienne. Bordeaux yakinaga kuri stade bitaga Shabani Delmas. Sinzi ukuntu baza kubona bitarahindutse. Okay, ubwo ni breaking news. Muhire Kevin. Iyi ni inkuru yizewe. Kapiteni w'Abareyo, umwana w'ikipe, nyuma y'uko bamaze igihe basaba abafana kugira uruhare mu igurwa rye bigakomeza gutinda, ubuyobozi bwa Rayon Sport bwamaze kumwongerera amasezerano. Ibyo ari byo byose, ntabwo byari kuba byumvikana neza gukora Rayon Day bakerekana abakinnyi batayobowe na kapiteni wabo, byari kuba bisa nabi cyane. Ubuyobozi bwa Rayon Sport rero bwaganiriye nawe, niba bwamwishyuye cyangwa bwumvikanye ko bazamwishyura ntabwo tubizi. Ituzi ni uko yamaze kwemera kongera amasezerano n'ikipe ya Rayon Sport saison 2 zikurikiraho. Muhire Kevin araba ari umukinnyi wa Rayon Sport. Birumvikana ku munsi w'igikundiro bagomba kuba bahari. Turaje tugaruke mu kanya. Amatike yasohotse, abatoza abo tuvuganira aha ngira ngo barimo barasinya amasezerano, bari kumwe n'umwongereza we. Umuhango wari uteganyijwe saa 5 ku makuru yaturukaga hariya mu Rayon Sport zisinya. Sinzi niba hari icyahindutse ko nta mafoto turabona kugeza ubu kuri Twitter ya Rayon Sport. Ariko inkuru nziza ku Bareyo ni uko meilleur joueur wabo saison ishize, buriya si we? Niwe yari kuba. Meilleur joueur wa Rayon. Yari kuba ari Ruvumbu yadakora biriya bintu by'amafuti. Ubu ni Kevin. Yari ni Kevin. Hari undi Serge.